Twongeye kubasuhuza, twongeye kubashimira mwe mwakoze subscribe, mwe mudasiba kubana natwe umunsi ku munsi. Ya, tubifuriza ibihe byiza aho muri hose, nubwo bwose bitoroshye muri iki gihugu. Ibintu byo muri Mozambique, muri Maputo, bimaze kuba nk'indirimbo y'inzayirwa. Bikomeje kugorana. Uba uzi ko birangiye, wajya kubona ukabona ahubwo nibwo bitangiye, ukabona ugahita ubona Bimeze nka bigeze filime kuri y'amaseri. buji. Bimeze nka filime y'amaseri neza neza, ni season. Neza neza. Bikomeje kugorana. Ya, bikomeje kugorana pe. Ariko hagati aho ngaho umuhanzi Bwiza nawe ari inaha ngaha nyuma yo Ari gukora inaha ngaha. indirimbo nziza cyane we na The Ben. Ya, ari nanga, ariko ikintu kimbabaje, azanywe no kureba imyigaragambyo gusa koko. Oya, buriya no ku mazi. Ku mazi se azajyaho gute, ko uyu Aje no mugabo ku mazi. Venansiyo ngo yatanze iminsi 3, kandi Bwiza nawe numvise ko ngo afite icyumweru gusa hano, kandi ubu already uyu munsi ni umunsi wa gatatu. Ubu se azenjoyinga gute koko? Igiye kumusharirira kabisa. Cyane, ukuri ntabwo iri bumuryohere pe. Ubundi numvise ngo ari kuza inaha ngaha, namenye ko ari buze mbere y'uko ashyika, ubundi ubanza yari akiri nko mu ndege. Mbere y'uko yururuka, umuntu arambwira ati Bwiza arimo araza inaha ngaha, ariko ntabwo nabyemeye. Ndi kuvuga ngo gute se, hano turi mu bibazo, ni gute umuntu yahitamo kuza muri ibi bintu by'inaha? Sha, cyakora nanjye sinabyemeye pe. Nahise mbona ati Bwiza nawe ni ikihebe. Bwiza ni ikigaragara ko ari Ariko umukobwa. ibyo byose buriya yari afite amakuru. Ya, yari afite amakuru, waje kureba yari yamuhaye buriya makuru yose. Ariko ikigaragara Bwiza nawe ni umukobwa uri so strong, kuko ni abakobwa bakeya yakumva ko igihugu kirimo umutekano muke kandi still akaza. Cyane nka bariya b'abasitari, ubundi tuzi ko akenshi baba ari abatesi, baba ari Ngo iyo abanyabwoba. barekuye ngo akaririmbo kamwe ngo kakaba kari kubikora hanze aho ngaho, ngo ahita ashaka ahantu ajya ubundi. Ubu ushobora gusanga Akaba ari ariyo ku mazi. mpamvu ngo abenshi bajya za Ariko Gisenyi na za Kibuye iyo bafite akaririmbo kari kubikora. Kari guhitinga, ariko nawe avuye i Maputo akigira nka za Bilene, akigira nka za Pontador, akigira nka za Vilanculos, akagenda akiyenjoyingira hariya ku mazi, nta nubwo ari ngombwa ko aguma muri Maputo. Ariko ngo no mu makaritsiye rega, ibiri kubera hano muri Maputo, ngo no mu makaritsiye yo mu ntara naho biri kubera. Ya, Wenda ariko ntabwo biri bikomeye ntabwo ku biri kigero cyo hejuru strong nk'ibiri nk'ibiri kubera hano. bya hano. Ikindi, hariya biba ari ibintu byoroheje. Hariya bubaha abakerarugendo. Urumva ntabwo bajya kumutera muri hoteli yibereyemo ku mazi ngo ni ukubera ko ngo bamenye ko ari Imyigaragambyo umunyarwanda. yabikoze. Rero Nabonye haranasuye ambasade ejo. Ya, urumva ni umwana w'igihugu, yari agiye kubanza kubwira ababyeyi ati ndahari. Ndikatikati. Yafa. Reka tumwifurize kuryoherwa na Maputo. Ya. Rero Tumwifurije kuryoherwa, gusa twamugira inama yo kuva muri Maputo akaba yigiriye Oya, ahandi niyo yaguma hantu. muri Maputo niba hakunze, ahubwo akahirindira. Kwirinda rero sasa bituma utenjoyinga, akuziguma mu rugo ahantu wagiye gutemberera. Yaba atari byo byamuzanye kwinjoyinga. Ya, byashoboka nanone. Ibyo ari byo byose abantu bari kumwe nawe nabo bafite gahunda, bafite ukuntu bari kubona situation, ibyo ari byo byose nabo bazabimufashamo. Ya, bafite ibyo bapanze. Bike byose azabasha, reka tumwifurize kwinjoyinga. Ya. No, Byiza cyane. Venansi yakomeje kurakara rero. Venansiyo, siko Venansiyo, ariko Njyewe ubundi ibintu ari kubigira nk'indirimbo y'inzayirwa. Wagira ni filime y'amaseri neza neza. Ubundi njyewe nari nzi ko bisa n'ibirangiye ubwo kariya kanama Nyusi yari yateguye, numvaga byari banaduhaye agahenge k'iminsi Ntuzi nk'itatu. ko nari ndimo ndababwira ati yari yaradufashe ku nda, noneho mureke dukore. Kabisa. Ariko noneho yari arimo Yongeye agaruka bisubiza irudubi neza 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 Umva, neza. yadukomye, yadukomye, yadukomye. Ubu ngubu mu muhanda bimeze nabi ku bimeze buryo nabi, ngo yababwiye sofa ngo hamaze gupfa umuntu. Ubu nonaha. Hari igifaru kimaze kwica umuntu. N'ibindi biracyaza ukurikije ukuntu imyigaragambyo Bitambitse numvise igifaru bazi ngo ni bya bindi byabo, ariko ikigaragara ubutegetsi bwamaze guhindura ibintu ku yindi ntera. Ushobora kuba bababwiye ati nimutabatera ubwoba, abaturage ntibazava mu muhanda, nimubasekera bazabona ko ari ibisanzwe. Imishinyiko rero yashize, bitambitse wari ufite icyapa cya Mondlane. Yitambika mu muhanda azi ngo ni bya bindi bari buhagarare bavugishe, undi ahita yakiserera cyane kurushaho, pa, baramukubise. Umva, yahise yuma. Ni hatari kabisa. Ubundi ngo yababwiye ngo saa 2 za mu gitondo, uwo zigereraho aho ari hose, uko bimeze kose, ikinyabiziga arimo icyo ari cyo cyose, ibe imodoka, ibe bodaboda, ibe igare, ibe ibe cova moto, cova cova. Iba icova, ibe iki icyo ari cyo cyose. Cova ni bya bintu, ni Bimeze ibigorofani nk'ingorofani, binini, ni ibigorofani binini biba hano, bigendesha amapine ariko bisunikwa n'abantu. Icyo ikinyabiziga icyo ari cyo cyose gipfa kuba kigenda, aho uza kuba uri hose, saa 2 zikahagusanga mu muhanda, parikemo, Ya, abandi wigendere, uze kugaruka kuyitora saa 12. Babyubahirije rero. Saa 12, saa 10, I think. No, ni saa 9, hanyuma saa 9 kugera saa 10 baraba bari kuririmba indirimbo y'igihugu n'indirimbo ya Afurika muri rusange. Ewana, ubwo rero ako ni akavuyo katabaho kabisa. Abagerageje kubirengaho rero babategetse guparika, bagafunga imodoka zabo, bakagenda n'amaguru. Ni itegeko babahaye. Leta yabahaye cyangwa Venansiyo wabo yabahaye? Abari gushyigikira Venansiyo. Venansiyo se arahari, afite abamukorera hano. Aravuga rikijyana, bo bagashyira mu bikorwa. Ibintu by'aha ngaha bikomeje kugorana. Bikomeje Nabonye kugorana. lisite y'ibintu nka bingahe bigomba kuranga iyo myigaragambyo we yapanze, ni nka bije yizeho nyine. Wagira ngo Akora sha. lisite y'uburyo iyo myigaragambyo igomba gukurikirana. Ariko uriya mugabo yari abizi ko Uhereye kuri icyo cyo guparika, kumanuka hasi. Uriya mugabo yari abizi yuko atazatsinda amatora. Yeah. Lisite ni ndende rwose. Uriya mugabo ameze nk'uwari warabiteguye kandi yari abizi yuko amatora bitazamworohera kuyatsinda. So, ibintu Nabonye na bye videwo ahubwo ategura avuga ati: "Aya matora nitutayatsinda, ibizakurikiraho bazabyirengera." Bigaragara ko yari abizi. Yari abizi, n'ibintu bye yarabiteguye, étape par étape, yabishyize ku murongo. No kuri iyo étape rero ya gatatu ku ya kane, bavuze ngo ingamba zizafatwa guhera ejo ku itariki ya 27 kugeza ku itariki ya 29 z'ukwa 11 2024, guverinoma n'umuryango mpuzamahanga kwita ku Banyamozambike. Ibyapa bisabwa ku modoka zose, moto, amagare n'ibindi, kurwanya ibintu byose bibera muri Mozambike. Kuva saa 2 tuzaparike hagati mu mihanda nk'aho ari parikingi, hanyuma tugende ku kazi n'amaguru. N'amaguru. Abadakora cyangwa badafite imodoka bazamure ibyapa. Guhera saa 9 dusubire mu modoka zacu, turirimbe indirimbo yubahiriza igihugu kuva saa 9 kugera saa 9:30, kugeza no kuva saa 9:30 bari kuririmba indirimbo y'igihugu kugeza saa 9:45. Kuva saa 9:45 kugeza saa 10 Kuririmba tuzaririmba indirimbo indirimbo ya Afurika yose. Abantu bose batahe, kandi mu gihe tuzataha tuzabikora bavuza ihembe. Amasafuriya arakomeza kuva saa 3 Gukomanga z'umugoroba. amasafuriya. Ngo nta kwangiza, nta kwangiza, nta no gusahura. Igitambo gisabwa abantu, iki ni igitambo gisabwa abantu bose, tugomba kurwana. Ibi bizamara iminsi 3 kugeza ku wa gatatu. No kugeza ku wa gatanu. Byatangiye ku wa gatatu, bizageza ku wa gatanu. Ubwo ni ukugeza ku wa gatanu ibi ngibi bikomeje, baparika mu muhanda, bavuza Bavuza izo nduru n'ibiki, birakomeje. No ku munsi wa mbere ibifaru byatangiye kugonga abantu. Hatari, bikomeje kwanga kabisa. Bikomeje kugorana. Bikomeje kugorana. Reka tubikurikirane gake gakeya, tunamenye icyavuye mu nama cyatumye yisararanga akongera agakora imyigaragambyo bundi bushya. Ya, tubamenyesha ko ejo habaye, muribuka ko ubushize Nyusi yari yatumiye abakandida batatu bose, nawe wa kane, agira ngo baganire, ariko Venancio Mondlane nawe ntiyabonetse. Ejo hashize Nyusi yagiranye inama n'abandi bakandida batatu bari hano hafi. Ubwo rero ibyavugiwe mu nama turaza kubivuga mu yindi série Mu kindi ikurikiraho. kiganiro gikurikira. Reka tubashimire cyane mwebwe mwadukurikiye, twabanye muri iki kiganiro. Imana ikomeze ibabe hafi, by'umwihariko abari muri Mozambique. Abari mu Rwanda iwacu nabo tuti mukomere cyane. Abadukurikira aho muri hose, Abari za Amerika na turabashimiye. za hehe, Abantu turabatera bose, akamo cyane. Mwese turabasuhuje. Impande zose aho muri, tubifuriza imigisha, tubifuriza guhirwa. Abari muri iki gihugu, mukore, murye muri menge muri jisho. Ibi nubwo aba yavuze ngo ntibasahure, ariko hari ba rusahurira Barabikora. mu nduru. Bararenga babikore. Ikindi naje kumenya yuko ngo Frelimo ijya yohereza abantu babo bakaza kwica imyigaragambyo basahura, kugira ngo gusahura byitirirwe abantu banuza ba Venansiyo. Politike niko ikorwa nyine. Ngo kugira ngo ibyo byaha byose bakomeze babishyire kuri Venansiyo, kugira ngo ibyaha bye Niko politike byiyongere. ikorwa, kimwe n'uko ushobora gusanga ntabo bohereza, ahubwo Venansiyo nawe ari politike ari gukoresha. Ntawamenya. Byombi birakorana nyine. Ntawamenya. Gusa benshi bamaze kuvuga yuko hari abantu, hari ba rusahurira, ari n'ubu atari kuri Venansiyo, atari no kuri Frelimo, ariko kwa ko ari igisambo, yabona ibi biri kuba akavuga ati: "Reka njyewe Nawe nkora agaprofitiramo. ibyanjye." Sasa. Gusa biriya byose urumva bihita byitirirwa nde? Venansiyo. Kandi kariya kantu bari gukora kameze nko kumwirukana mu gihugu burundu, agasigara ari impunzi ya politike mu bwenge. Politike nyine niyo musaruro Kandi wabyo. bakavuga ko ari we wabyikururiye. Niko ibintu bikorwa. Reka tubashimire cyane rero, mwakoze Mugire kubana ibihe natwe. byiza, muhahe muronke. Aba bagize ubwoba bwo kujya guhaha kubera ibi bihe, Imana ibarinde, ibarindire n'ibyanyu n'abanyu. Ciao. Ciao ciao.